reka nkwifuriza muri muno dukomeje kubana ku Mvano TV. Tubashimire ko mukomeza kutwereka ko mudukurikiye. Aka kanya je kubagezaho ubusobanuro bw'izina Crema. Crema ihabwa abana b'abahungu rigakomoka muri mu Kilatini ku ijambo Clemens bishaka gusobanura umwiza cyangwa se utuje. Crema ngari umuhungu cyangwa umugabo ufite imbaraga zo kwihangira imirimo kandi abazwiho gukundwa no gukurura abamubona. Mu buzima busanzwe kandi ngo abari inshuti nziza yo kwizera igihe abona nyine ko abantu bari kumwe bahuje umugambi. Imyifatire ye kandi ya buri munsi imwemerera kuba ikimenya bose muri sosiyete ku buryo abantu bose bamumenya bakanamwitaho mbese bagakenera kumenya amakuru ye bihoraho. Crema kandi ngo abakoresha imbaraga mu kazi kwe kose ku buryo imirimo yashoyemo amaboko nyine nta bindi bintu yerekeramo uretse gushirwa ari uko ayirangije. Crema kandi ngo aba ari umuntu ugaragaza ubwitonzi aho ari hose ku buryo ubusanga bamufataho icyitegererezo nk'umuntu ufite imyitwarire igaragara neza. Crema kandi ngo aba ari umuntu ukunda abandi, uhangayikishijwe cyane n'ibyishimo by'abandi ku buryo we yabayeho neza ngo abatekereza abagenzi banjye babayeho bate. Crema nanone ngo uzamusanga ari umuntu ukunda ibintu byo gusoma no kwiga, aho uzasanga benshi bakunda kuba abarimu cyangwa se bakaba bakora indi mirimo ituma bafasha sosiyete kunguka ubumenyi n'ubundi bwenge. Dusoze rero dusuhuza abantu bose bitwa ba Crema tunabifuriza amahoro y'Imana. Niba utarakora subscribe kanda kuri buto y'umutuku byanditseho kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turabashimiye.